bimenya ko ari uko bimeze tuba twarabitangiye nk'ejo siko tuba twarabitangiye nk'ejo nimugoroba niposha tugasoza uyu munsi uburemere gifite iki gitaramo gifite uburemere nk'igiterane nyine giterane cy'amasaha ngahe tuba twarabikoze n'ejo tukatsa umuriro kaze haleluya suranga papa Waki
cy'abasore ndagira Tiyo n'abashumbaga dusubiza natibure rimwe mwese ni mugusiga kuko hariho abantu babifatiye umwanya wo kubisengera. Hariho abantu basengeye amateraniro, Imana yadushubije ikaduheza ibyishimo, tutworeka kunezerwa. Ndashimira Imana data ibiduhaye habwa icubahiro. Bya kabiri ndashimira itorero mukomeje kutwizera, tubihesheje agaciro mucyo. Umushumba mwiza, umubyeyi mwiza, tubihesheje agaciro. Kudutekereza ni binini cyane, tutarabigeraho kugira ngo none ni bisanzwe, si bisanzwe pi. Kandi kugira ngo none wogerageza mu bwenge bwawe no mu mbaraga zawe no gushobora kugira ngo ubyigane tubyokunda. Ariko Imana ibiduhaye ihabwa icubahiro. Imana yaratwizeye, Pahora yaravuze aravuga ngo warashimira ise Imana ngo yabonye kuko ndi umugabo wo kwizerwa. Imana nayo yonyine niyo izi kwitegereza, izireba umutima ikamenya ibitekerezo byacu. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo Imana ngo niyo izimenya imihagurukire yacu, ikamenya imigenderere yacu, ikamenya imijyamira n'imubyukire, ikamenya ibyo tuvuga n'ibyo dutekereza. Imana yonyine yo mu ijuru niyo igira ubwo buhanga, izibasha ikamanuka ikitegereza umutima w'umuntu, ikavuga ngo uyu muntu yampaye ikibanza n'ukibamo. Tazi haleluya. Ari umuririmbyi, hari indirimbo yavuruze mu gitondo iwacu. Itama dufite tugiye kwigaho muri uyu mwanya, ndavuga umwanya muto ngo umuvuga butumwa, ariko dufite umushumba araza kuturangiriza. Umushumba niwe bazamenya, aramaze gusobanura Ezira naho yatangiriye n'ijambo nyamukuru, aho yajyandikiye n'intego nyamukuru. Nari nabyanditse ariko simbivuga kubera umwanya. Umushumba araza kubisobanura neza, ariko jabo ndakora nk'umuyumbe. Hari indirimbo yamvuruza ku manywa iwacu, twegereye ameza uyu munsi, iravuga ngo Yesu ngo yagaze afata umugati. Mu ndirimbo y'igiswahili mushunda abizi ko muyizi. akamega akate ni mwili wangu Wanafunziwa Nida
zapfa kuririmba uko nshoboye. Imana mu ijuru kanezerwa ukavuga ngo Nyabitanga yakoze igikorwa cyo kuyiramya. Gusa muzabwira ngo Imana izayita ku majwi se. Oya ya nukuri. Imana izayita ku mutima. Baadaye akawapa na kikombe, akasema nyweni nyote hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Hallelujah! Hallelujah! Kera zakintu sandaravuga Teme ravuga ngo haguruke gukora n'ibyawe birakureba kandi Imana iri kumwe nawe. Niryo somo dufite ubunyine. Ndamavuga umwanya muto mushumo kurekera umwanya. Ndanezerewe kubana nawe. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Ndanezerewe kubana nabo. Twaherutse kujana nawe ku mustari nkiri umwana ndagira kiraga kobwa gato iwacu kera. Bagaze bazi iwacu natwe tukaje iwabo. Ndashimira rero kuko turi kumwe yarabaye umushumba. Ayo mavuta turayabubaye. Turi kumwe na Revera babiyegerera simba subiramo. Ariko ndanezerewe kubana nawe. Ndanezerewe no kubana ni korari ya Grezo des Âmes. Ndagira ngo twaherukanye nabo muri 2000 turuwa muri 2000 tukiri mu Gatumba. Bakiri korari ya kera igihe basohoye indirimbo ivuga ngo Daniel agambirira nyada ya shusho ya niyo nkigira ya shusho zambwira abantu ngo iyo mbanya n'umuntu mu gitarama kanezerwa ishusho ya mbere nyamwakira niyo zangumana tizi mvamo ya shusho ni yizimbamo abe nubwo bavuga ngo yagenze gute abe nubwo nasoje kumuramusa kampu ariko kagashiro no kwakiranye munsi w'igitaramo cya mbere ugakora ikintu nkanezerwa niyo shusho zangumana. Kaze haleluya we. Haleluya! Haguruka ukora n'ibyawe birakureba. Hari abantu baza batekereza bakavuga ngo itorero cyangwa umurimo w'Imana cyangwa ibyo ugomba gukora ukabirangiriza mu bashumba, ukabirangiriza muri bakinama, ukabirangiriza mu bayu, ukabirangiriza muri ba muzahe b'amakirezi, ukabirangiza mu baririmbyi, ukabirangiriza mu muntu uzubona agira umwete wo kuja imbere y'Imana akora ukamubwira ngo none azagukorera. Oya iba karakora karihuta ariko wewe utarakora utarahaguruka ngo ukore utaragira umugambi wo gukora. Imana yaguhaye ubwenge uzagenda uca hariya muri uriya muhanda uzareba ibifu bihuzuye, uzareba ibimuga bihuzuye, uzareba abasazi buzuye mu ibarabara. Ariko wowe Imana yaguhaye ubwenge ikaguhereza n'imbaraga urashari kukandagira n'ibirenge byawe ugakandagira ugafasha ukambara umwenda ugafasha ugahaguruka ugafata mikrofone ugafasha ugataha mu rugo ugafasha ubwenge bwawe burashari kugihe. Ariko ntutekereze icyo Imana yagukoreye kugira ngo ukubyaze umusaruro. Haguruka ukore n'igihe cyawe. Dio. Semeni haleluya. Haleluya. Biri jambo ry'Imana ryatubwiye ngo iri ni igitabo cya Ezra niba washanditse harimo ibice bigize iki gitabo ariko navuga bibiri gusa. Iki ni igihe umwami semeni haleluya. Iki ni igihe umwami Kuro yari ayoboye icyo gihe ubwoko bw'Isiraheli bwari bwaragiye mu bunyage. Imana yari yarababwiye ngo bwoko bwaje hari ibintu Imana yari yarababujije, hari ikizira Imana yari yarabashize imbere ya irababwira ngo kino kintu ni mugikoraho muzagenda ubunyage kandi muzagenda mwangahe. Amen. Amen. Kuro ngo maze gutaha bamaze kuva i Babuloni ngo ateraniriza iteraniro ryose by'ubwoko bw'Isiraheli arababwira ngo muze nta kindi twakora no gushima Imana. Icyakabi ngo akagira umugambi wo kubaka. Yaravuze ngo nituva iyo mu bunyage nitumara gutaha mu wacu nta kindi tuzakora tuzatangirira kubakira inzu y'Imana. Samani haleluya. Haleluya. Mu bantu b'abagabo batangaje bagize umugambi wo kubakira Imana mu bihe bikomeye. Dawidi mu gitondo kubera nkunda Dawidi narushaka avuga ngo nimusomere
kujya navuze ariko gasini asinabyishe Dawidi sante muzi ko ari Dawidi ko ari we wanditse Zaburi ni igitabo ciwe abantu gabagize ngo none ni Dawidi ni wabashanditse wanditse Zaburi zantangazwa n'ukuntu Dawidi ngo niwe wagize umugambi wo kubakira Imana ariko ngo Imana iramubwira ngo tuzanyubakira kuko uri umunyabyaha hari ibyaha bitatu Dawidi yakoze cyatumye Imana itamwemera kubakira inzu iramubwira ngo kubera uwo mugambi ngo zawuzuriza mu mwana wawe Abusalomu iramubwira ngo kubera icyaha wakoze wowe Dawidi uwo mugambi wawe zawukomeza kugeza ku mwana wawe Abusalomu uzagusimbura Salomo uzagusimbura niwe azahereza ubwo butwari n'izo mbaraga zo kubasha kukubakira ariko uwo mugambi wo kubakira inzu zabukomeza zabusingiririza umwana wawe tazi haleluya cyambara Imana yamujijije ngo n'icyaha cy'ubusambanyi Dawidi yari yaravuye mu kibanza hari umwanya umwe gusa sinzi ukuntu yagereye ava mu kibanza cyiwe ngo ashika hirya sinzi ukuntu yaravye mu idirisha yamatangira kwifuza umugore bari ko wiyogera wiwe Imana imuzize cyaha cya kabiri samani haleluya samani haleluya samani amina cyaha cya kabiri Dawidi Imana yamujijije ngo yamujije kuko ibiganza vyiwe ngo byari byaravurishije amaraso yishe umuntu wizira karenga kubera icyaha cy'ubusambanyi kindi cya gatatu ngo nuko yagazagira ashaka nko kugira kubarura abantu ni gutahanye mu kinyamarenge ngo yagaza akora ibarura ubwoko bw'Isiraheli ngo atabihanguriwe n'Imana ngo yagaza akora agasasema ngo akabikora wenyine mu bitekerezo byiwe atabihanguriye n'Imana Imana yari yaramubwiye ngo uzirinde gukora ikintu utangendesheje Imana irabimuziza iramubwira ngo iyo nza umwana wawe n'uzayubaka azirana ngo amaze gutaha umwami kuru ngo yamavuga ngo ntakindi tuzakora ngo tuzubakira Imana samani haleluya samani amina wa haleluya samani haleluya icyo cyambara nuko kivuga igihe ubwoko bw'Isiraheli bwavuye mu bunyage ijambo gice cya kabiri kivuga ukuntu ubwoko bw'Imana ngo bumaze kugera mu gihugu ngo bagize umugambi wo kubakira Imana inzu kuro ngo ataraniriza itaraniro ry'ubwoko bw'Isiraheli hamwe kugira ngo ntakindi twakora kugira ngo tuzatugera ahantu aho tuzakuramiriza Imana yacu Imana igira amaboko yadukuye muri Egiputa barababwira ngo hamagara abantu bose arababwira ngo nimuzane ibijya bintu byose byagaze bikora mu nzu y'Imana ibintu byose byagaze bikora mu nzu y'Imana ifaza n'izahabu ngo muzinzana zose ngo nituma ngo twubakire inzu y'Imana Bibiliya ijambo ry'Imana ryambwiye ngo azira samani haleluya samani amina azira ngo niba bagasuje imbere y'Imana yazira ngo yari umutambyi muzo cyatumye isanduku y'Imana ari nyagwa ngo nuko abatambyi ngo bajanye isanduku y'Imana ngo batari heza Dawidi ngo yasohoye isanduku y'Imana ngo arijana kandi Imana ngo yari yarababashije arababwira ngo isanduku y'isezerano ryane ngo timukarishira ku mugara ngo rizoza ribasha kubasha kubitugu abatambyi ngo abatambyi hari ibyo mukwiriye gushira ku bitugu ukabijana hari ibyo Imana itabahanguriye kubitwara hari ibyo Imana yahanguriye abatambyi kubyifata uko bashaka hari ahantu kibaza Imana yahaye abatambyi batobasha kwicara gusa uko bashaka ariko ngo amasanduku y'Imana riranyagwa amara kunyagwa Dawidi ngo amavuga ngo ntakindi ase ko hari ukundi kuntu twogerageza kugira ngo dusubire tugarure isanduku y'Imana ukorera Imana birakureba nawe birakureba azira ngo asimbara y'Imana ngo atarataka ngo babasanga Imana ngo ahamagara abagabo ahamagara abagore ahamagara abasore ahamagara abakobwa arababwira ngo nimuze tuje gusenga tuje gushima Imana Bibiliya ijambo ry'Imana ryambwiye ngo hari umutambyi ngo baje aramubwira ati Dawidi we uza makuru nubwo twahungutse nubwo twatuvuga ngo turubakira inzu y'Imana ariko hari icyaha twakoze
kandi Bibiliya ijambo ry'Imana ryambwiye ngo icyo cyaha ngo cyakozwe cyane ngo n'abantu b'amategeko abagengaga amategeko ngo nibo bakoze icyo cyaha cy'ubusambanyi. Abatwa n'abagenga amategeko y'igihugu ngo nibo bambere bakoze icyo cyaha. Bibiliya ijambo ry'Imana ryavuze ngo Imana yari yarabwiye ubwoko bw'Isiraheli, hari icyo yari yarababujije, yari yarababwiye ngo muzirinde ngo kuramya ibigirwamana, ngo muzirinde gukorera imana z'abanyamahanga. Azira 10 no ku murongo w'12 muhasome hantangaje ngo Imana yari yarababwiye ngo muzirinde kuramya imana z'abanyamahanga, ngo arababwira ngo muzirinde ngo gushakwa no gushaka ngo abakobwa b'abanyamahanga kazi. Arababwira ngo mwabagabo mwafuramwe mwafura kazi mwe ngo muzirinde gushakana n'abakobwa b'abanyamahanga. Abwira abagabo ngo muzirinde ngo gushaka abakobwa b'abanyamahanga, abwira abagore ngo muzirinde gushakwa n'abagabo b'abanyamahanga. Ariko ngo bamara babishaka no kugeza igihe aba bagabo bashatse abagore b'abanyamahanga ngo bagera mu rwego rwo kubashingirira abana babo. Mutanza abwiye aza kubwira aramubwira ati nubwo bimaze gutyo hari ishano twakoze, hari igitangaza twakoze. Bibiliya yambwiye ngo Ezira ngo amaze kumva aya makuru ngo yashishimura imyanda yiwe, ngo agira ubwoba, ngo ashishimura imyanda yiwe, ngo yifura umusatsi, ngo agera ahantu afura n'ubwanwa bwe. Uzamubwira ngo nkunda kubyina, ariko hari amagambo amwe yotuma ndatamba. Ezira amaze kumva kuko ubwoko bw'Isiraheli bw'imisiri bw'igomara bakoreye imana z'abanyamahanga, bakagera no mu rwego rwo gushaka abagore b'abanyamahanga, ngo bakagera no mu rwego babishingira abana babo. Ezira umutambyi w'Imana ngo agera aho ngaho ngo ahinda umushyitsi, ngo yambara imyenda yiwe, ngo ashishimura imyenda yiwe. Ijya kabiri ngo agera ahantu afura umusatsi we, arifura kubera kubabara we, arifura umusatsi, agera ahantu afura n'ubwanwa bwe kubera kubabara ubwoko bw'Imana bwagenze ukumenya idashaka, ifura umusatsi. Ubu nyine twabona abatambyi, twabona abashumba, twabona abasore bababazwa n'ibihe byatugezeho, mukagara igihe mwambara ibigunira, mukagara igihe mwikura mihuzo, mukagara igihe musha bugufi, mukaja imbere y'Imana, mukagara igihe hari ihuzo, hari imyenda tuzatwambariye twaturira ubwoko. Nzamubwira ngo imyenda twambaye niyo tuzatujana mu butayu. Oya, nzamubwira ngo amakositime mwabere abakozi b'Imana, ariko iyo mwageze igihe cyo kurira imbere y'Imana mubasha kwambara uko. Twaba tugufite abantu bababazwa n'ubwoko bwangaje uko Imana idashaka, ngo bakagera ahantu bifura imisatsi. Ezira ngo agera ahantu yifura umusatsi kubera kubabara, ngo yifura ubwanwa bwe, ngo arababara we. Imana we. Imana yari yarabwiye ubwoko bw'Isiraheli, arababwira ngo nubwo muzagenda mu mahanga, ariko muzirinde gukorera imana z'abanyamahanga, muzirinde gushaka abakobwa b'abanyamahanga. Imana yari yarabujije ibintu bitanu, ariko ndavuga bitatu gusa. Yari yarababujije gukorera imana z'abanyamahanga no gushaka abagore b'abanyamahanga kazi. Yageze ahantu arababwira ngo muzirinde kuvanga umuco wanyu n'abanyamahanga kazi. Hari ijambo ryantangaje ngo yarababwiye ngo ntimukagere n'ahantu ngo basabire umugisha. Kirazira gusabira umugisha abanyamahanga. Kirazira. Imana yarababwiye ngo ntimukagere no mu mwanya wo kubasabira umugisha, ntimukabasabire n'amahoro. Kandi ngo ibyo bintu nimubikora ngo bizatuma mugenda iminyago, ngo bizatuma mwangara mureke kujya imbuto z'igihugu. Ariko ngo nimwubahe itegeko rya ngo zabaha umugisha, ngo zabahereza no kujya n'imbuto z'igihugu, ngo zabahereza umurage. Ezira asanga nicyo
ngo byuka ngo ubikore genda ubikore n'ibyawe ndaguhanguye ndi Imana ya Israel haguruka ubikore n'ibyawe aramirahira ndavuga ngo nukuri ngo kandi Imana iri kumwe nawe kandi Imana iri kumwe nawe haguruka ubikora birakureba tuzatwirinda kubindorereza mu murimo w'Imana abantu benshi babaye indorerezi mu murimo w'Imana kugira ngo none ni amahoro ufite akaga Imana izakubaza iminsi yaguhaye icyo wayikoresheje Imana izakubaza ubwenge bwawe n'ubutunzi bwawe icyo yabukoresheje Imana izakubaza ubusore bwawe Imana izakubaza ubusore bwawe abasore nibaza numva notindaho n'abamama Imana izakubaza ubusore bwawe ubwenge bwawe Imana yaguhaye imbaraga zawe Imana yaguhaye ubwenge bwawe Imana iradushaka iramubwira ngo Azira we Azira haguruka ubikora n'ibyawe reka kubindorereza birakureba reka kubindorereza papa kandi umuntu wese agiye agira impano y'Imana yamuhaye nimba ari ugucura ubicurange nk'ibyawe kandi ubicurange nk'aho Imana izabiguhembera nimba ari uririmba nk'ibyawe nimba ari ukuvuga ubutumwa ubuvuga nk'ibyawe nk'aho Imana izabiguhembera niramubwira ngo haguruka ubikore n'ibyawe igiye ko kiragenda tukishimira bonane tukagira ngo none ni amahoro bonane iziza ije kudupunguriza imyaka twishimira bonane yego ni byiza kwishima ko Imana yaturangirije umwaka tukiri bazima ariko tuba twatwegera imva yacu tuba twatwegera iminsi yacu inya umaze kujya bonane zingahe umaze gukorera Imana kangahe umaze kubindorereza kangahe umaze guta imyaka yawe kangahe imyaka yawe kirapfuza Solange azavuga ikintu akavuga ngo nudakoresha ubusore bwawe neza nudakoresha ubusaza bwawe neza nudakoresha igihe cyawe neza hari urubaza Imana izagushira mu rubaza imyaka yawe izagushira mu rubaza ikubaza ngo se imyaka wari uhari imyaka wari ugifite imbaraga imyaka wari ugifite ubwenge wakoresheje iki banda tutaraje mu rubanza rw'Imana Imana izakubaza icyo bayikoresheje kandi umuntu wese wikunda ntazatakaza igihe cye umuntu wese wikunda reka ndasubiramo umuntu wese wikunda ntazatakaza igihe cye takaza igihe cye Bibiliya ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Imana ngo ibwira Azira iramubwira ngo Azira we ngo haguruka ubikore ngo n'ibyawe byuka ubikore n'ibyawe n'igihe cyawe kandi nzabana nawe ntakuzaba uhumure nzabana nawe ijambo ry'Imana rituganze amina